Se Noheli ni iki? Noheli se Noheli ni iki? Nta kintu uvuze njyewe kuri njyewe. Noheli twe twumva nta kintu. Agahinda, umubabaro, ishavu ndetse n'agahinda ku bana bo mu muhanda ni byinshi bikomeje kugorana, kubabaza ubuzima bugoranye ndetse buteye n'agahinda umwana wo ku muhanda abamo. Byatumye dufata umwanya tuganira nabo, batubwira akababaro bahura nako mu buzima, ndetse kuri bo ikintu twishimira twese nka Noheli cyangwa se Bonane bo ntabwo bacyumva, bumva ko ari ibintu biri aho bisanzwe. Hari abantu nabwiye ati bose wampaye Noheli, hari abazimpaye nakajya kurya, mfata n'icyo kunywa. Kuri Noheli nari imeze fu, ariko nta n'ikintu nari ndiho. Aba bana bavuga ko ubuzima bwo ku muhanda bubabangamira ndetse bukabababaza, aho nabo batishima nk'abandi bana ngo bakorerwe ibyiza nk'abandi bana. Eza cyangwa ndi gukina wumva wishimye ntacyo kurya ubura. Numva bagukorera iki? Mba numva banembe. Icyifuzo cy'aba bana uko bashyirwa nabo mu bandi bana bakiga ndetse nabo bagakomeza amashuri bakabaho mu buzima bwiza bishimye, kubera ko ubuzima bwo mu muhanda bubabangamira. Aba bana kandi si uko babuze ubwenge, si uko babuze ubushake bwo kwiga cyangwa se kuba mu rugo nk'abandi bana, ahubwo ni ubushobozi bwabibateye. Kubona umwana w'imyaka 3, 2 ndetse n'imyaka 4, 5 kuzamura aba mu muhanda nta kirengera, arara muri rigori, yicwa n'inzara, ndetse akabaho nawe mu buzima bugoye ndetse bubabaje, ni ibintu byaduteye emisiyo cyane, bituma tubabaza icyifuzo bashaka, batubwira yuko uwabagira neza yabafasha nabo bagasubira mu ishuri, bagasubira mu buzima busanzwe. Igihe wabagezagaho iyi nkuru ndi question mark wo mumenyereye nka Mafizo. Baby, you are my